Okay, ni mako umukunzi wanyu ndagarutse kandi nje mu kiganiro cy'uyu munsi gifite ingingo zigera kuri eshatu turi buganireho. Ndagira ngo mbanze mbumvishe amajwi y'umuvandimwe wanyoherereje, mubanze muyumve hanyuma ubundi dukomeze. Ndagira ngo mbumvishe amajwi noneho ninje mu kiganiro nyirizina. Okay, ubutumwa bwo muvandimwe mwabwumvise rero ti abana barahashiriye, nta wifuzaga ko abana b'u Rwanda bashira atari ako gatsiko kabitera.
Mu by'ukuri rero ndagira ngo mbamenyeshe ko hari abavuga ko FRN itabaho idahari ibiki n'ibiki abo sinemeranywa nabo FRN nababwiye ko ndi uwa mbere wo kuyihamya ntabwo ndi mu bayishinze ariko ndi mu bayiyobotse ku ikubitiro mbibabwira hashize igihe ndi uwa mbere wo kuyihamya ko ihari wenda se mwaduseka ngo nta bantu dufite wenda se dufite amafaranga make dufite ubushobozi bukeya ubushake turabufite kandi tuzagira ku mugambi wacu nta kindi n'ukubora abanyarwanda ubwo ndumva muri make rero kandi nshimira abantu bari gutera inkunga nshimira abantu bari gutera inkunga ahubwo bakomeze ntabwo niyo mugabo yaravuze ngo nubwo twese twashira hagasigara umwe azabaho neza atayobowe bunyamaswa atayobowe mu gipindi cya FPL atayobowe mu binyoma kugambanira bene igihugu kugira gute ibyo ngibyo ndumva ko nibyo twifuza uyu munsi rero ndagira ngo mvuge ku ngingo eshatu iya mbere aba ngo SFRN ni ya CNLD cyangwa ni y'abanyarwanda ikindi ni inkunga zijya mu Rwanda nizigambanira abanyarwanda amafaranga dutanga twegeranya dutabara uyu ntabwo akora icyo yakagombye gukora ahubwo agatsiko karongera kakayafata kakayazana hanze mu kugambanira abanyarwanda amafaranga ari ikindi kintu agomba gukora ingingo ya gatatu iravuga ngo Kagame yarapfuye biruta arata bitabapfu hehe muri Denmark nagira vuze na hano muri Amerika aho mako ari nge ntabwo mvuga gusa ajya ahubwo no kurasa nabwe ko ngomba kurasa kandi ndi no kubikora mfite impamvu muri make rero hari umuvandimwe wanyandikiye message ambaza ati mako twebwe dukeneye kumenya ko FRN ni ya CNLD ni y'abanyarwanda Ndagira mbabwire ko FRN ntabwo ari ya CNLD kandi CNLD n'abanyarwanda. Ikintu nshatse kubabwira ni igice. Hari ibintu mako nababwiye ko nzajya mvuga abandi batinya kuvuga. Hagiye haboneka amashyaka ibiki n'ibiki abantu bakaza bagashaka gufata ishyaka bitira bene igihugu ngo bashyira mu mufuka ku nyungu zabo. Abantu bakarwanira imyanya, abantu bakarwanira ibyubahiro. Ibyo bintu rero nibyo CNLD FRN yanze. Ntabwo CNLD FRN igomba gukorera mu mahanga igomba gukora ku butaka bw'u Rwanda igomba kuba ari y'abanyarwanda nta mutu nta mutwa nta mututsi ibindi kubivuga nk'amako nta muntu wo muri CNLD FRN igeze mvugana nawe keretse giye kubera ku butumwa bwangizeho kandi ntabwo ngomba kujya gusaba ijambo ahandi ngo ibi mbivuge ngo bisimbivuge siko neye ari ibintu byinshi cyane byahindutse ubwo basankara babashimutaga ari ibintu byinshi cyane byahindutse abantu basubiranamo ariko abashikamira bati twebwe kuri kwacu nuko nabo muri kumva na muri kubona barahara abahungu banyu mwibatera umugongo icyo nifuza rero nkifuriza n'abayobozi ba CNLD FRN nuko bakagombye kumva abantu bose atari babandi baje bashaka gufata icyaka ngo barishyire mu kwaha nibuje muri CNLD FRN hari imirongo ngenderwa wakagombye kubahiriza ayo mahame wakumva utayashoboye basi ubwo ukaba ari wunaniranye ntabwo ari wa muntu uzaza kuvuga ngo yangu ibi ariko waza gukosora akarya icyahindura mu iterambere atari ukugore ku murongo cyangwa se ari ukugoro ibigoramye aho ngaho ndabyumva ni sawa muri make rero nta zindi mbaraga nkeya dufite nuko abanyarwanda basa n'abibagiwe urugamba rwabo naho muri CNLD FRN ibintu bimeze neza mbibutsa ko CNLD FRN si y'abahutu si y'abatwa si n'iy'abatutsi ni abanyarwanda muri rusange CNLD FRN rero gahunda yayo ni ukuboha umunyarwanda akava ku ngoma y'igisuti akava ku karengane akava mu gihugu bamugenera uko ari burare n'uko ari buryame n'ibyo ari burye n'ahari bugende ibintu nk'ibyo ngibyo ntabwo ari agaseswa rumuri rero kubera ko ibigaragara mu Rwanda biraboneka niba hari abandi bafite iyindi gahunda yabo bagiye gutangira nibatangire Niba hari abavuga ati reka twishyire hamwe aho ni sawa igikuru nuko urugamba rwacu rugomba kurangira muri make rero umuvandimwe wanyandikiye ibaruwa ndagusubije ariko ntibizamuza n'ubundi kuyisangiza abavandimwe kugira ngo nabo bagire icyo bavuga gye mbivuze nk'amako hari yindi nyingo nshaka ko tuganiraho aho kuri CNLD FRN gusa na kangura abanyarwanda gutanga amafaranga yo kwiboka nta kintu dushobora gukora na kimwe kuri iyi si nta mafaranga ntibishoboka dukeneye amafaranga ari hamwe akora igikorwa tukagura ifumba nyayo
ntabwo FPR ariyo yonyine ifite ku isoko duke yewe n'imyambi n'imiheto tuzayikora ibyo ngibyo birwa batumwanya ngo bari kugira gute ni murekeraho kwica abanyarwanda ni murekeraho gushimuta abanyarwanda ni murekeraho gusenyera abanyarwanda ngiki kintu mbashinja ngiki kintu mbashinja nta kintu na kimwe mushobora kumbwira hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo mako muzabanze mubaze ngo mako ndinde ntembera gute ngendana nande mako mako yabarigeza afungwa wapi mako yabarigeza ari ibyaha kurikiranyweho wapi nta kazi mbujijwe gukora muri Amerika nkora ko nshatse ku mutekano wanjye byo mwirwa mukanga abantu muzengu gusi mutanga ruswa muzatanga biliyoni kuri mako njye ntabwo ngurwa 500,000 biliyoni ya Amerika ya irya igatunga abanyamerika ariko nkaba mbatunze kandi mbaye igitambo cy'abanyarwanda ntabwo ndagafuka imvugo arimwe ntabwo ushobora kungira ibyifundo igira ibivuzo kirazira ikindi nkuko namagana leta ya Kigali namagana n'amashyaka akomeza kujisha abanyarwanda ngo bari mu mashyaka ibyo bakora badashaka kubivuga njye mbivugira habona nubwo napfa napfa nk'umugabo ntabwo napfa nk'imbwa abantu bashaka kuyobya abanyarwanda ngo hari ibyo barimo diskuru twarazirambiwe zivuga ngo ngo ibi nibi ngo Kigali byagenze uku ngo ibi nibi ngo byagenze uku ngo uriya ngo yakoraga ibi ngo no dushaka ishyaka rihaguruka rihagurukiye kurwanya karengane kari mu Rwanda ndi point nzabajyana mu rukiko mfite byinshi cyane byo kuvuga muri kunindira naho ubundi kubarasa ngomba kubarasa ku mugaragarizo bari fata umuntu kamurasa kamurasa yambaye amapingo umuntu ngo yiyahuye kizito yishwe dukore otobusi rekada uyu yapfuye dukore otobusi rekada mwirwa mubaga abantu murumva yari leta ngiye nshobora kwa ngo ngizaza kungambanira rekada kereza zimaye bobo zanyu zirwa zibunga hano ngo ni intore n'ibiki kandi nazo ntabwo zindusha urubutoke naho nafatiye training naho baza icyo nicyo mbabwira pana gukomeza mukanga abanyarwanda ngo reka dabyo byararangiye mbabwiza ukuri kandi nkuko nabibabwiye na Biden ibinabimubwira Biden nabimubwira Obama nabimubwira atari mwebwe bibigorye mwumva ko ngo muri bitangaza nzi ko ari bo mukorera ntabwo mukora abanyarwanda ariko bizarangira n'abazungu nabo turajya tubabwira atari ibyo ngibyo mwazanye ngo muri bitangaza ngo muri no ubafite ubwoba nagira ubwoba kuko nibwo bwenge bwe ariko nge sinshobora kugira ubwoba mbona abanyarwanda bapfa kuri sinshobora ntabwo ariko nyibaye ko muri abicanye ntabwo ariko nyibaye ko mushimuta sinyore ko mwica urubozo sinyobe ko muzura nabo mwiyice mukabitira abandi ibyo byose ndabizi ntabwo rondi wa umuntu ashaka kubwira hari wanjye nshaka kugona bashaka gukwepa ngo hari ibyo bari kunsansibirizamo bamubiriza uyu mako ko kurabona muri mako hari ikintu ushobora kuzana ngo ugiye kumuhindura ngo ndi mbate ya naho imana ngo deka na naho imana ntabwo ashobora hari ikintu adashobora kunshyira ntakibona oya nge sindi umwigishwa nge ndi umufatanyabikorwa umwigishwa ni wa wundi bigisha ibyo atazi bakanubaka wana mwigisha n'ibitaba hakabyemera ariko genda banza ngashungura ngashyira mu bwenge urugamba narutangiye rero kera 2003 nahise ninjira mu rugamba icyo nkivuyeho rero ndagira ngo mbabwire ko utinya ko ashobora gufatwa utinya ko ashobora kugambanirwa no mako ndi hano muzane mu mafaranga ubwo mukomeze muyazane kuri PayPal West Union no kuri Cash App nge ngomba kwehereza intarumikwa ziri gukora kazi naye ibindi byo byo kwirirwa mubesha abantu ngongo ibintu ukora kumugaragaro kubera iki barampiga kumugaragaro sinivune kumugaragaro ibyo ndabirangije icyo cyambere kwanza icyo ndakivivuye reka nkivivure icyo ndakivivuye dore ni karamo kabiri inkunga dutanga GoFundMe zishobora kuba hari ikintu ziri gufasha mumenye ko bari abantu ibintu dukora byose birimo amafaranga barabireka bikaba ariko amafaranga bayahaye ntayatunga karasira byagenze bite ntiyatangiye gutaka inzara muri gereza nayo mumweza kwa ngo bamugaburire ntabwo bikunda ni nk'imwe wamugire ku mutungo we reba uriya Rashid
ntabwo mwamubonye muri cyo kukwasa yicijwe inzara ubu habuze abanyarwanda se bafite ubwitange bwo kumufasha hari ikindi numvise David avuga ngenda himana ko ninzu ya cyuma ngo bakagombye kwigura ibyo bintu mwongere kubibara ikibazo dufite sa amazu hari menshi yubatswe neza yahenze yashenywe ikintu duceneye nuko umunyarwanda agira ubwisanzure cyuma abonye ubutabera ntiyabura inzu irenze iriya n'inshuro eshanu ashobora no gufungurwa akayijyamo bakayisenya ntibabura impamvu ntibabura icyaha ikibazo dufite nuko kariya gatsiko kagomba kuvaho nta kindi kintu kabiri amafaranga ahembwa bariya baloya nabo barahindukira bakabaca umusanzu ubundi babiruta bakirirwa bazerera abakirirwa bahemba bya bisambo byirirwa byica abantu hariya ku mafaranga twatanze amafaranga agomba kujya mu ifumba ku byanze rikunze uwo mwohereza amafaranga ntayatunga muratanga amafaranga kuri ntoze kuri cyuma mwibuke neza ko wamugeretseho miliyoni 70 ejo bundi bamuciye miliyoni 5 ayo mafaranga arajya he barayisubiza ndabyumva n'impuhwe ni ukudatererana abantu ariko hari ikintu umuntu arenze amaso ukareba hirya kure cyane icyo kirengagije kandi nacyo cyaringira akamaro ariko itarama ibi bintu mubyumve banyarwanda ibintu mubyumve simba rwanije amafaranga yo kumutunga arakenewe amafaranga yo kumugira akamaro arakenewe ariko se yo bazayamuha niba umushinja cyaha ariwe mucamanza kandi ufata imyanzuro akaba atari bariya tubona muragira ngo bigende bite icyo nkivuyeho hanyuma rero ndagira ngo mbabwire ngo Kagame yarapfuye biruta aririrwa azenguruka isi yose ajya kuba ngo bamako mubafate bande ba Sylvia bande na bande mubafate nuko tubageze ahantu kandi urugamba ntiruzahagarage mako ndabibabwiye ntiruzahagarara uru ntiruteze guhagarara mwagambana mwakwica abantu mwabashimuta mwabashinja ibyaha mwabatorutira ibi nibyo tuzabitura kuko twarabarwaje biranga kumbe twakomeje kurwaza uwahwereye nimwumva ntabwo mwumva muri make rero ntabwo ndi bubatindire ndagira ngo mbabwire ko biruta wowe uri kwirwa muri Denmark ngo Sylvia n'umusaza karibu hano muri New York Washington ubundi umanuka hano muri Texas unsange hano ahangaha bakubwire ngo makodinde ntabwo uzanshinja ubusazi cyangwa umbwire ngo ndapfobya cyangwa ngo mfite imitwe y'iterabwoba no uyu mutwe si uw'iterabwoba no kubura abanyarwanda imenyetso ndabifite bifatika uzi ubwira abo bashobuja bawe ubwira na Clinton ati yirwa avuga ko ari wowe udufasha muzakanga abandi ntabwo dukangika komeza musurira abanyarwanda mubagira ibyifundi igira ibivuzo ngo abantu bazacejeka abo babamora iki nabo barucagwa abantu bose si kimwe ikindi singurwa amasenti banyarwanda kazi rero ntabwo ndi bubatindire kubera ko mfite byinshi cyane ngomba gukora muri iki gihe murakoze ndabashimiye muhaguruke twivune umwanzi nta kindi ntabwo dushaka u Rwanda ruyoborwa n'abazungu u Rwanda n'urw'abanyarwanda umuzungu agomba kubona ubwenegihugu biciye mu mucyo ntabwo ari uko u Rwanda rugomba kuragizwa abazungu nkaho ariko ni ibigoryi birufite nta kundi ni ibigoryi birufite n'imbwa zirufite kuyobora ntabyo zishoboye niyo mpamvu zarusubije abarubahaye ntabwo mwebwe ubwenge bwanyu bwari bwo gufata igihugu uko byagenze turabizi baye mugira amahoro y'Imana